Ese wari wagera igihe ukumva uzanye ubushayi mu mubiri wose? Ese wari wagera igihe ukumva amatwi acujije injereri? Ese wari wagera igihe ukumva ibyo bakubwiye wagira ngo hari amatwi yawe yumvisha ahubutse? Aka kanya inkuru y'incamugongo yuko dore imbogo dusa Valentine wamamaye nka dore imbogo yitabye Imana. Amakuru maze kuyamenya amanza kumva ngira ngo ni ibihuha, umva umutima wanjye ntabwo ubashije kubyakira, nkomya gushakisha ndavuga ni se aya makuru wenda yaba ari aya nyayo. Maze kumenya ko ari aya nyayo ndavuga nterekanye basangize abakunzi ba Shuadiru muri rusange, twifatanye mu kababaro n'agahinda, tunibuka yuko uyu munsi ibintu bishobora kugenda neza ejo bikagenda nabi. Niba hari ikintu kibaho kibabaza umutima w'umuntu, niba hari ikintu kibaho gishobora gutuma umuntu ahisha amenyo, ni igihe nyine wabuze uwawe, ni igihe waruze umuntu ukabona ibintu biragukomereye cyane. Nibukaga ko naheruka kugira ibi bihe igihe Pastor Theogene yitaba Imana, barabivuze numva nyine ntago ndi kubyumva neza, barabivuga numva ni inkuru, amatwi yanjye ari kumva ariko nkumva umutima wanjye ntabwo uri kushyikira iyo nkuru, byarancanganyikishije muri makeya. Aka kanya nanone rero bamaze iminsi bavuga ngo dore umbogo ararwaye, abantu bakabikerensa bakajya abona bya bindi byo gutwika ku Kigali. Nabonye abo kuri 3D bamubwiza bari kuvuga nyine ngo Dr. M ngo bari gutwika, ibintu birakomera cyane. Ariko ibi binyibukije yuko mu isi burya atari ahacu, ejo cyangwa ejo bundi twacaho. Ntabwo bisaba kuba ukuze, ntabwo bisaba kuba ushaje, ntibisaba kuba ufite ibyo wakoze, ushobora kugira utya ejo ugacaho, hari imishinga wari ufite, kuko buri wese atabarukana imishinga, ntabwo ibintu byose tuba twakabigezeho. Ibi bintu rero bimpaye gutekereza cyane, bimpa isomo mu buzima, binteye ubwoba, bitumye nifata impungenge. Nawe uri kubyumva, uri kubyumva aka kanya, ejo niwe ushobora gutabaruka, ejo ni njye nshobora gutabaruka. Ibi bintu biduhe gukora ibyiza mu buzima. Nihanganisha umuryango wa Valentine, ni ukuri Imana y'amahoro ibahe gukomera. Kandi iki kintu cyigisha Abanyarwanda muri rusange isomo, ku mbuga nkoranyambaga hose hari gucacana, dore imbogo yatashye, dore imbogo yatashye. Iyo umuntu yitabye Imana abantu baramukunda cyane. Umuntu wese ubu wamukundaga akaba atarigeze abimwereka, ubu bimukoze ku mutima. Nicyo kikugaragariza isi dutuyemo, ubuzima tugezemo mu isi ya none, ni uko umuntu bamukunda ari uko yitahiye. Kuko nk'ubu ngubu Valentina rwose namukundaga cyane, natekerezaga kuzamwaproche nkazamukinisha muri komedi, ariko ntabwo nari nakabigezeho cyane ko nanjye nyine mfite imishinga myinshi natekereje gukora, ariko imwe n'imwe irafeyiringa. Ariko ndumva mbabaye, ndumva umutima wanjye ubabaye, ntago nzi icyo nababwira kano kanya. Gusa Imana y'amahoro igume ibabe hafi, ibe hafi umuryango we, igume hafi abasigaye, birambabaje cyane. Rero nawe aho uri hose wagakwiye gutekereza ukibaza ute se mu buzima bwa buri munsi nagakwiye kubaho ne, ubuzima bwa buri munsi nagakwiye gukora iki, ese mu buzima bwa buri munsi ni iki nigira mu bibaho bica imbere y'amaso yanjye. Rero ndagira ngo aho uri hose n'ukuri tugerageze gukora ibyiza, tugerageze kumenya yuko ejo atari ahacu, iteka isaha n'isaha ibintu bishobora gukomera kandi bikagenda nabi. Hari abantu benshi bajya bakunda kuvuga bakavuga ngo iyi mihanda turimo iranyerera, hari byinshi tunyuramo, hari byinshi dutambamo nk'ibitambo kugira ngo tubashe gutwika. Ugasanga umuntu aragiye arabeshye, ugasanga umuntu aragiye akoze prank, ugasanga umuntu aragiye akoze iyo bwabaga. Hariho n'ushobora kubeshya ko yapfuye abakandikaho ngo rip runaka kandi ari muzima kugira ngo nyine abantu bamurebe. Ariko se ibyo byagakwiriye? Ari nabyo byatumye tubanza kuvuga tute se dore imbogo koko yitabye Imana, cyangwa ni ukubeshya ni bya bindi by'agatwiko by'iyi minsi bigezweho? Mbese biragoye cyane, social media isigaye yarazengereje abantu, gushaka views byarakomeye cyane. Niyo mpamvu rero mba ndi kubitekerezaho nkavuga nti wenda umuntu yagakwiye gukora neza, agakora ibyiza kandi agakora ibintu bizima biciye mu mucyo. Mu minsi yashize
Sinzi inkuru nigeze mvuga, abantu baravuga ngo ni ukubeshya, ariko muri iyi si tugezemo ibintu bibaho kandi binakomeye, ahubwo ni uko itangazamakuru risigaye ryarateye imbere cyane, ryarateye imbere kuruta ibindi byose, ku buryo umuntu asigaye akora ikintu cyangwa ikintu gisigaye kiba, ugasanga gihise kigutanga imbere, kigeze mu itangazamakuru. Uyu mukobwa yari yabonye umugisha rwose kuba yararirimbye indirimbo ye, akabikora yikinira, ntabwo nzi wenda ngo yarikiniraga cyangwa wenda yarakomeje, ariko Imana yaramufashije bicamo, turamumenya, turamukunda cyane, tukajya tureba ibiganiro bye, tukareba ibyo akora byinshi cyane yaciyemo, dore ubwo yari afite ejo hazaza, ashobora nawe kuzaba umubyeyi, agashaka umugabo, ariko agiye agifite imishinga buriya, agiye agifite ibitekerezo, gusa amakuru dufite ni uko ashobora kuba yarozwe. Bamwe bari kuvuga ngo ni kwa kundi abarokore bahubona umuntu yarozwe, ntibite kumuvuza ngo bagiye kumusengera, amakuru wenda neza tuzayamenya ejo, y'ikintu cyamuhitanye ntabwo tubizi, numvishe video ari kuvuga ukuntu ubuzima imiti ari kubabara cyane, ubuzima buri kumugora cyane, ngo ari kuribwa cyane, ari gusaba imbabazi abantu yahemukiye, ari kugenda avuga ngo abayahemukiye bose arabasabye imbabazi, bari kumubwira bati ihangane uzagaruka i Kigali, ati simbizi niba nzagaruka, ati imiti ndi kunywa irahenze cyane, ati biragoranye, ubusanga ibintu bikomeye cyane, tukagira ngo ni ugutwika. Rero ibi bintu tubamo nyine bizatwirenza, bizaduhitana. Ni ukuvuga ngo iyi si tubamo umunsi ku munsi idutwara uko ishaka, ikadutwara uko ibonye, ibintu byose biratuvuna cyane kandi bikatugora. Ariko aho uri hose jya wibuka yuko buri muntu wese afite aho azajya kuba nashiramo umwuka, buri muntu wese afite aho icyo ari gukorera azagihembwa ejo cyangwa ejo bundi, umenye ngo nukora ibyiza bizaguherekeza kandi nukora ibibi uzagororerwa ibihwanye n'ibyo wakoze. Rero turakomeza kwihanganisha umuryango wa Valentina, ni ukuri Imana y'amahoro ibakomeze cyane, kandi nihanganisha n'abanyarwanda muri rusange mwakundaga Valentina, ni ukuri Imana ibakomeze cyane, ntabwo iyi nkuru twayifuzaga. Hari igihe ushobora kuvuga uti wenda abaye ari amahitamo yanjye, ese wenda aho kugira ngo hagende uyu nguyu nahitamo ko hagenda undi wundi, kuko wenda wagiye numvaga ndi kumukunda. Ntago mbizi niba bishobora kubaho ko icyo kintu wagihitamo, ariko abaye ari ikintu wahitamo, ushobora guhitamo wenda ukaba wakora amahitamo yo guhinduka. Muri Bibiliya handitsemo inkuru y'ukuntu babwiye Hezekiya, umuhanuzi Yesaya yabwiye Hezekiya, aramubwira ati yararwaye indwara, Imana imutuma yaramubwira ati kora ibyo ugomba gukora, ugabe ibyo ugaba, ukore ibyo ukora, kuko ugiye gutaha. Yesaya yaratashye, Hezekiya asigara ari kwibutsa Imana imirimo, aravuga ati Mana, ko nagukoreye, ko nasenye ibigirwamana byari mu rusengero, ko nakoze ibi, ko nakoze ibi, ko nakoze ibi. Mu byakoze ku mutima w'Imana, Imana iraza ibwira Yesaya ati subirayo umubwire ko mwongere kuramaho imyaka 15. Ibyo byatewe n'imirimo Hezekiya yari yarakoze cyane, kandi Imana yabimuhereyemo umugisha, iramufasha birakunda, kandi iyo myaka arayongererwa. Nawe rero ushobora kuba uri kubara yuko wenda ufite igihe kinini cyo kubaho, uri kubara imishinga y'ejo hazaza, ariko ntutekereze ko Imana ibaho. Aka kanya gira icyo wiga, gira icyo wumva, wigira muri byose, ibintu byose biraho kutwigisha, kandi ni ukuri Imana y'amahoro ikomeza abasigaye, kandi nawe aho uri ibi bintu bikubera icyigisho, ko isaha ku isaha nawe ushobora kugenda, niba koko vava ari abamuhemukiye bakaba bamuroze, ni ukuri uriya mwana baramuhemukiye, kuko yari afite intumbero nziza, yari afite ejo hazaza, yari ari kugenda amenyekana, yandika izina, kandi biriya bintu bitunga umuntu. Ariko nta kundi nyine, nta kundi twabigenza, gusa Imana y'amahoro imuhe iruhuko ridashira, nta kundi.